Tamureka jene dutangire ikiganiro cyacu. Karame. Icyo nifuza. Ndifuza nyongera baraka ineza Moses umuhanuzi w'Imana. Aguteze amatwi. Bwana Nabi wa Mungu Moise. Yego ndakumva pastor. Bibiliya iravuga ngo Yesu yavuze ngo umucyo n'umwijima ntibihura. Wewe wabuzi ko umucyo n'umwijima byabihura, urabyemera? Umwijima uhunga haje umucyo, urumva biraturanye. Iyo wambaye ishati y'umweru undi yambaye ishati yirabura, abo bantu babambaye irangi rimwe? Baba bambaye amarangi atandukanye biterwa na style umuntu yahisemo. Ariko nabantu biterwa na style mbo nabantu nibyo bose nabantu, ariko bambaye imyambaro itandukanye, siko bimeze? Nagahundo umuntu afite yuwo mwambaro. Uyu munsi wo none Pastor Mutesi ejo nakurikiranye ikiganiro Apostle Ntambara Innocent Saturday yagiranye na Zamuka TV ndetse na N Kuva, avuga ko Pastor Mutesi afite umushumba umushumbye kandi kandi ishuti ya Pastor Saturday. Uwo mushumba uwo dukeka hari igihe yigeze kugira icyumba cy'amasengesho mu rusengero rwa Nazareni mu Giporoso, buri wa gatanu agakodeshayo, yitwa Prophète Ndahimana Claude. Nta gitangaza cyo kumuvuga, reka tumuvuge, afite urusengero mu Iduhi Nyamirambo, tubwire n'abantu rwose bajye bajya gusengerayo. Hanyuma uyu munsi kuko ngo yari tekiniki ivuga ngo abadiaspora baziranye na Mutesi, Mutesi azajya azana wa diaspora basengere kwa Prophète Ndahimana Claude. Apostle Saturday we yabaye nkubigiraho gatoya ninjoro, ariko twebwe turabizi. Uyu munsi wa none ni iyihe nama wasaba? Ni iki wasaba Prophète Ndahimana Claude bivugwa ko ariwe mushumba wa Mutesi Aime Prudentienne? Navuga ibintu bibiri. Ni ubuhe bujyanama usaba Claude Ndahimana nka Prophète yagira inama umukobwa we? Numva aho ngaho ntabwo, kuko bicaranye bari kujya mu mishinga, ntabwo narimana rero abafitanye amasezerano baba bazi icyo bakora. Yego. Aha, reka tubashimire. Eza ce, ni iki cyaba Mutesi yamugiriye inama? Kuba baravuze ngo abantu badasanganywe iyo bica ibintu bitumye horaza muri kamera birakomeye cyane. Urumva? Reka ngushimire. Oya baza wumve. Eze cye mbere yuko ugenda. Ndi mu kiganiro kandi ndi yo kiganiro. Natwe turi mu kiganiro. Hari ikibazo se tugikore twese. Ni iminota 5 yonyine. Ariko Prophète Moses ndamusuhuje. Ndagusuhuje ndakubaha Bishop. Eze cye. Karame. Abenshi bavuga ko mwabaye nk'abacinya inkoro kuri Mutesi, kuko nyuma ngo mwaje kumuta agize ibyago byo gupfusha umugabo ndetse munamuvuga bimwe mu bitarabaye. Bivugwa ko mushobora kuba muri abanzi be ndetse n'uwo Moses mwicaranye n'umwe mu bantu batatse Mutesi cyane ndetse n'uwitwa Pastor Juste. Bimwe abenshi bakitwa kuri social media bavuga ko mushobora kuba muri bamwe mu bantu utigeze aba Mutesi hafi, ariko kugeza amaginga ya abantu wenda nkanjye mbafata nk'inshuti za Mutesi ndetse by'umwihariko nk'umuryango we, ariko we by'umwihariko uramutse ubwiye aba bakurikiye social media cyangwa ari buze gukurikirana nk'icyo kiganiro, niki ushobora gushyiraho byibuza akadomo kuri Mutesi nk'umuntu waguhaye Bible yari ahasigiwe n'umugabo we Rusagara ngo azayifashishe mu gusenga, dore ko yayiguhaye ari uko yahawe uburenganzira na nyir'ubwite? Icya mbere cy'ingenzi bibirira bango abisi nibabanga muzamenye yuko babanje kunyanga. Muzishimire munezerwe kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru. Uwo niba uwo mubyeyi Pastor Mutesi ambara mu mubare w'abantu bamwanga, ubwo nduwisi bwanaezekeriahitamenya yuko babanje kwanga Yesu. Bwanaezekeri, dukorana ikiganiro ku Ikaza TV Rwanda, ubu bigeze umbwira ko wasomeye mesaje ndetse sijya wayumvise genyine abayoboke b'Ikaze cyangwa se abakunzi n'inshuti b'Ikaze TV bumvise ijwi ryawe, aho Mutesi yakwandikiye ko ushobora kuba ufite inkota yo kumusonga uri umwicanyi. Ibyo bintu ubonye iyo mesaje iturutse kuri nimero ya Mutesi wabyakiriye ute? Nabyakiriye neza cyane kuko byaranejeje cyane. Nubundi ndacyari muri ka kagahunda kaba ngo abisi nibabanga. Oh, haleluya, amena. Ariko eze kiyeri
Mbere yuko ugenda aho hari umugabo mwicaranye niwe wazanye amakuru ya Mutesi ndetse no ku kiganiro yari akoze Mirwa Titre we baranditseho ko ngo uburaya ni iki uwo mugabo mwicaranye twa Baraka Moses nyuma yo kuza kuvuga ibya Mutesi akagaragaza n'uburaya bwa Mutesi none aha ngaha akaba ari umwe muri team Mutesi kugira ngo abigereho yabanje niwe kujya gucinya inkoro aricara arapfukama cyangwa hari ubundi buryo byagenzemo Nuko ngo umunyarwanda mwiza nugira amahirwe akabona hacinye inkoro ikizamuha mikoro akisubiriza kubera ko tubayeho dukeneye ibiryo muhe mikoro ibiryo byubahwe reko ngo watwisubiriza wagiye gufata ibiryo warumbajije mu wiki wagiye profete Baraka Ineza Moses akumba pasta reka mbaze nkugengo bwana Yesu asifiwe asifiwe sana pasta mumbuye ji Na kibazo ji ningo ni nziza igihe cyose uremewe. Bwana Baraka Moses. Urumwe mu bantu bagiye kwa Pastor Mutesi ndetse ujya no gupfukama. Yagambeshe ko nje ntago ndagira kwa Pastor Mutesi. Uri mwifuza yifuza kujya yunguye nawe. Ntawe yagiye. Ukosora uri kumbaza ikibazo nawe. Wifuza kujya kwa Pastor Mutesi ariko abenshi bavuga ko nawe ushobora kuba umwe mu bantu bari gucinya inkoro muri iyi minsi. Urikira neza. Ni mwiza. Urikira neza. Una bakwisi yifuza kuzajya mu bwami bw'Imana. Ubwami bw'Imana ariko ubu mbishatse najyayo namusaba karibu nkaba najyayo ntabwo yakwemerera kosora ikibazo ntabwo yakwemerera ko winjirayo Baraka ni uburenganzira bw'umuntu kwakira umuntu cyangwa kutamwakira Baraka yego Mutesi iyo umuntu yasabwe sorry reka vugurure gutya iyo umuntu yakowe iyo umuntu yafashe irembo agatanga n'inkwano aba yarongoye cyangwa abatararongora iyo umuntu yafashe irembo agahita atanga n'inkwano atagiye mu murenge atagiye no mu rusengero urwo arirwo rwose aba yarongoye cyangwa abatararongora bo hari ibice bibiri ndabwo gusubizamo nsubiza oya ndashaka kimwe aba yarongoye cyangwa aba yarongoye Naga bararongurwa bari mu nzira yo kurongora. Ikindi cya kabiri Baraka Moses nakubariza ni kimwe. Nyemera gato nyemera gatori. Ngo mbasezere kuko umva. Gana rukundo yezo keri. Imetara ari mugeneye irarangiye. Oya wiyi ntabwo irangiye niba mayito yabashize umbwire ko ashize ngo uhamagare. Urumva bwana Baraka Moses. Ikiganiro kashaze ikiganiro. Oya wigisoza teke kizamuka ryishaki wa masaha. Pastor murekanye ne dutangire ikizo cyacu. Karame. Icyo nifuza. Ndifuza nyongera Baraka Ineza Moses umuhanuzi w'Imana. Aguteze amatwi. Bwana Nabi wa Mungu Moise. Yego ndakumva pastor. Bibiliya iravuga ngo Yesu yavuze ngo umucyo n'umwijima ntibihura. Wewe wabuzi ko umucyo n'umwijima byabihura? Urabyemera? Umwijima uhunga haje umucyo urumba biraturanye. Iyo wambaye ishati y'umweru undi yambaye ishati yirabura. Abo bantu babambaye irangi rimwe. Baba bambaye amarangi atandukanye biterwa na stile umuntu yahisemo ariko n'abantu biterwa na stile mbo n'abantu nibyo bose n'abantu ariko bambaye imyambaro itandukanye siko bimeze na gahunda umuntu afite y'uwo mwambaro uyu munsi wa none Pastor Mutesi ejo nakurikiranye ikiganiro Apostle Ntambara Innocent Saturday yagiranye na Zamuka TV ndetse na N kuva avuga ko Pastor Mutesi afite umushumba umushumbye kandi kandi ishuti ya Pastor Saturday uwo mushumba uwo dukeka hari igihe yigeze kugira icyumba cy'amasengesho mu rusengero rwa Nazareni mu Giporoso buri wa gatanu agakodeshayo yitwa Prophète Ndahimana Claude nta gitangaza cyo kumuvuga reka tumuvuge afite urusengero mu iduhi Nyamirambo tubwire n'abantu rwose bajya gusengerayo hanyuma uyu munsi kuko ngo yari tekiniki ivuga ngo abadiaspora baziranye na Mutesi Mutesa zaje zane wa diaspora basengere kwa Prophète Ndahimana Claude Apostle Saturday we yabaye mubigiraho gatoya ninjoro ariko twebwe turabizi uyu munsi wa none ni iyihe nama wasaba ni iki wasaba Prophète Ndahimana Claude bivugwa ko ariwe mushumba wa Mutesi Aimé Prudentienne Navuga ibintu bibiri. Ni ubuhe bujyanama usaba Claude Ndahimana nka Prophète yagira inama umukobwa we? Numva aho ngaho ntabwo kuko bicaranye bari kujya mu mishinga ntabwo nari imana.
ntabwo ari abafitanye amasezerano baba bazi icyo bakora yego aha reka tubashimire ezo cye ezo cye murakoze cyane tubashimiye ibiganiro byacu nakagaruka ezo cye ntabwo ndakwagira ntabwo ndakwe noneho urangereka mbere nk'uguhamagaye basi hahahaha rero nari ntangiye kubaza ibibazo by'akasongo yihwa pasta ariko Mutesi ajya avuga ko ngo ukunda kumwataka kandi ari nawe ushobora kuba umuteza wa YouTubers ubu iki kiganiro kwenye na Ezekiyeli kuri telefoni ntibiri buze guhita bizamukiraho gute ushobora kuza guteza impagarara byateza impagarara guteza kubera iki wumvaga ntahagera kandi tasi ari inshuti yanjye ntabwo nari mbizi burya hari igihe abantu baba ari inshuti umuntu atanabizi bo ikigaragara wabitewe n'iki mbese muri make nabitewe n'iki kubanenga ni ishyaka ry'umurimo w'imana bitonde ishyaka ry'umurimo w'imana urabona umunyarwanda yabyaye umwana umunyarwanda yaravuze ngo gira so yiturwa indi tasiye titusi ni umuntu ubana n'abantu bose kandi mu mahoro ni umuntu ugira umutwaro w'abavandimwe w'inshuti ziwe nk'uko ubibona urabona nk'amwe b'abahanzi urabona yabatekerereje ibintu byiza aravuga ati dushinge gurupe y'abahanzi yego rero tasiye titusi ni umwe mu bantu navuga b'icyitegererezo kandi ubona ko ni wa mugabo w'indakemwa mu mico no mu myifatire ikindi ni umukristo utagira uburyarya ni umwisirayeli nyakuri ku rupfu rwa nyakwigendera Theogene niyo nshuti inzahuke tasiye titusi ari mu bantu b'ikubitiro ba mbere nimero ya mbere babaye ku kiriyo ayobora imihango yose yo ku kiriyo abahanzi ashishikariza abahanzi kuboneka ku kiriyo kwa nyakwigendera n'inshuti Theogene cyane ko nyakwigendera yari yapfanye n'uwo yitaga n'uwamwitaga umwana we w'inzahuke cyangwa se Donati w'umuhanzi wabagiwe nawe hanyuma ndetse no kugana ibyumba umuhanzi Donati warabibonye tasiye titusi yarayoboye gahunda mu rusengero rwa DPR ibyumba mu mujyi Gicumbi mu by'ukuri ubona ko tasiye ni wa muntu witanga kandi akagira no kwitangira abandi rero biba babanje kandi biteye agahinda kuba mama pasteur wa Nyanasiya atarabonetse ahantu nk'hariya biragoye cyane si ibintu byo kugira ngo umuntu afate gutyo yumve kubera yuko ni ibintu ubona ko ntibifite n'ubusobanuro mbese nta n'ishusho bifite cyane ko ariko ubu haramutse havuzwe Mutesi ngo bajye kwa Mutesi bajye kureba umusitari Nsabi bajye kwa kanaka citabahamagare bajye ahanaha cyangwa mu Ngisabe hari ikintu kikorwa runaka kiri sekira bose bakambara amakanzu maremare bagatega ibitambaro cyangwa se bagasokoza bakajyayo so urumva ni byiza gusokoza ni byiza twese turasokoza abadamu bacu nabo barasokoza ariko kandi ni byiza kugerera mu kebo wakakugereyemo neza nawe ukagaragaza umuhate n'ubwitange yagaragaje mu gihe gisa nk'icyo rero ntabwo twabona ibintu nk'ibyo ngo dusinzire ngo tuceceke ntabwo nta muntu dushatse kwibasira nta n'uwo twakwibasira ariko turahwituye kandi hatagira abantu baduhangara nge ndi pastor ndi umurokore abo mbwira ni abarokore cita ni umugaturika sabe ni umugaturika abo rero nge mbafiteho ububasha nk'abarokore ntabwo utekereza ko mama pastor wa Nyanasiya ashobora kuba ari muri kondisiyo itari nziza wenda ikamwemera kuba yatabara cyane ko na pastor Mutesi nawe inkuru zaratambutse mu isi yashize y'urupfu rw'uwahoze ari umukunzi we Rusagara bakaba bombi bashobora kuba batariyakira ku buryo batabara kwa tasiye titusi wenda ngo ariyo mpamvu ariko nshaheze ke Sabe yagiye kumurika inzu ngo yubakiye nyirasenge wa nyakwigendera inzahuke bose bafashe inzira bajyayo ibyo ni byiza kandi turabishima nta n'utabishima
ikindi Mutesi ari ku kiriyo yita Kongo ari ku kiriyo usije ko ndani kiriyo yari afite wa gatandatu iyo minsi yahisa kingiza umwana wa mukuru we wabyumvise ubwo gukora butaha guteza amatwi ikindi Mutesi yahise yurira indege ajya muri Kenya ajya kubaganiriza abantu bo muri Kenya bishutize wa mu bishop yavuga ngo yamuhanuriye ko Rusagara azapfa ngo ntazagwe mu rugo rwe naragiye kwivuza ariko mwarajyanye gahunda yari hari nuko yaragiye kwivuza umva nakubajije nyine kwivuza mwarajyanye ari indwara umuntu yakwivuza atari ngombwa yuko tujyanye ariko eze cyeri Ujumbaza nk'umuntu uri serious n'ukambaza ibintu by'ubugabwa mwana ntabwo urimbwa uri umuntu w'ubugabwa ujumbaza ibintu by'abagabo n'ukambaza ibintu by'ubugabwa twakomeje nta kibazo duga ku ijambo ariko uziko nanjye ndi mu kiganiro urabyumva neza banza wumveze cyeri ndakumva Mutesi yasabye amafaranga ku Isimbi TV agaragaza ko agomba kujya kwivuza muri Kenya agaragaza ko muri Amerika gushingura hakenewe ibihumbi hagati y'ibihumbi 40 n'ibihumbi 50 by'idolari yego nta n'urubabo rwageze muri Amerika muri Arizona aho bashinguye hashize iminsi agaruka avuye muri Kenya azavuga ngo akenewe ibihumbi ibihumbi 600 ibihumbi 600 niba ari ibihumbi 600 by'amanyakenya ibintu bihwanye na miliyoni 10 z'amanyarwanda yego agaragaza ko ariyo mafaranga akenewe atigeze yivuza icyo gihe aha tukibaza ku Isimbi TV batanze yagiye gukora iki ariko ugomba gutekereza ko Pastor Mutesi ubuzima yabayemo bwari ubuzima yafashwagamo na Rusagara kandi Rusagara yamaze kwitaba Imana yagombaga gutangira gutekereza uburyo ashobora kuzabaho mu gihe Rusagara adahari none Rusagara yari yaragize Rusagara bari baratandukanye ntabwo ayo makuru nge nari nyafite yuzuye ezo ke karame umunyamakuru uri umunyamakuru uri muri iga kubaza uri muri iga kuvuga uri muri agira gute ibyo utazi ni ibiki jewe ndabyiga kubera ko wiga rutuwanga ndikumenyereza umwuga n'umunyarwanda yaravuze ngo wiga rutuwanga hanyuma wowe nakubaza ngo ujya kuzana bibiliya wari wabuze bibiliya kimisagari y'utura byari byagenze bite Subiza. Icyo kibazo rero Subiza Subiza. Yo nakubitse nisanga mbona bamaye bibiliya. Kandi nayakiranye urukundo kuko nari nyihawe mbona ari igikorwa cy'urukundo. Iri ni iwanjye ndi kuyisoma rwose. Wagiye yo hajya wajyanye na madamu wawe ujyayo. Ntabwo nigeze njyana uyu madamu rwose ahubwo wowe niwe wagiye ugiye gufata mu mugongo ndetse tunajyanye ujyanye n'urubavu rwawe hanyuma bavuga ko amata yagomba kujya Arizona genda cyakubaza icyo nenda kukubaza icyo nenda kukubaza iyo nyaza na Providence barimo aravuga ati pasta wacu yaradusuye icyo nakubaza uyu munsi wa none umuntu ashobora kwibaza ati Ezekiel wagiye kwa Mutesi i Masaka uragenda ukubita ipfukamiro urasenga usaba imbabazi uratakamba baguhana bibiliya niba ari ntagatifu baguhaye ese kuri umurokore utari umugatolika bibiliya ntagatifu uyisoma ute none se Pastor Mutesi ni umukatolike ariko genda abonye baraguhaye bibiliya nini ya ntagatifu nuko utayizi ni yaba bishop iriya none se uri bishop ngiye kuba we nzaba we uyu munsi wa none cyangwa uzareka mbaze ngushimire ku bikorwa byiza urimo urakora icyo tubibaza wowe Ezekiyeli uri mu bantu wakoze inkuru nyinshi zo kwanya kwigendera inzahuke izo nkuru warazikoze ku bwisha kasa mutwa kansongo yihwa reka mbabwire dore uko byagenze dore ibifite umutwe bifite ikibuno bitagira ikibuno n'umutwe byose izo nkuru zanyuze kuri cyano ka TV wowe uko ubizi neza taseti tusi kwa mufataga ukamushyiraho kuri kamera yawe byari bikwiriye ko uwanyarasi ya Aburamu gutabara taseti tusi kandi uvuge nk'umunyarwanda nyawe uzi agaciro ko gutabara n'icyo aricyo biragorana kuba umuvugizi w'umuntu utaguhaye akazi ko kuba umuvugizi ariko uko mbitekereza n'uko mbikeka
igihe cyawe uje ugitakwiriye gutabwa igihe aho kidakwiriye gutabwa ntukakihajugunye. Twakibaza tuti wanyana Asia ni umuntu wahuye n'ibyago. Wanyakiriye mu kiganiro cyangwa ninge wakwakiriye? Baza wumve se uri umunyamakuru nka bundi. Twakiranye twakiranye twese. Uwo ni hori namwumvise. Eh ni hori ni hori. Twakibaza tuti nk'umuntu wa ufite ubumuntu Ezekieli wasize amakostimu mu rugo iwawe wambara umupira wo gutabarana wagira nkugire abahanzi uragenda iminsi igeze kuri ngahe yose wagendaga ugataha mu majoro kubera niki cyaba cya Mutesi yamugiriye inama kuba baravuze ngo abantu badasanganywe iyo bica ibintu bitumye horaza muri kamera birakomeye cyane. Rumba. Reka ngushimire. Oya baza wumve. Eze cyembere yo kugenda. Ndi mu kiganiro kandi ndi yo kiganiro. Natwe turi mu kiganiro. Hari kibazo se tugikore twese. Ndi iminota 5 yonyine. Ariko Prophet Moses ndamusuhuje. Ndagusuhuje ndakubaha Bishop. Eze cyiye. Karame. Abenshi bavuga ko mwabaye nk'abacinye inkoro kuri Mutesi. Kuko nyuma ngo mwaje kumuta agize ibyago byo gupfusha umugabo ndetse munamuvuga bimwe mu bitarabaye uvuga ko mushobora kuba muri abanzi be ndetse n'uwo Moses mwicaranye n'umwe mu bantu batatse Mutesi cyane ndetse n'uwitwa Pastor Juste bimwe abenshi bakitwa kuri social media bavuga ko mushobora kuba muri bamwe mu bantu utigeze aba Mutesi hafi ariko kugeza amaginga ya abantu wenda nkanje mbafata nk'inshuti za Mutesi ndetse by'umwihariko nk'umuryango we ariko we by'umwihariko uramutse ubwiye aba bakurikiye social media cyangwa ari buze gukurikirana cyo kiganiro niki ushobora gushyiraho byibuza akadomo kuri Mutesi nk'umuntu waguhaye Bible era hasigiwe n'umugabo w'Urusagara ngo azayifashishe mu gusenga dore ko yayiguhaye ari uko yahawe uburenganzira na nyirubwite. Icya mbere cy'ingenzi bibirira bango abisi ni babanga muzamenye yuko babanje kunyanga muzishimire munezerwe kuko ingororano zanyu ari nyinshi mu ijuru. Uwo niba uwo mubyeyi Pastor Mutesi ambara mu mubare w'abantu bamwanga ubwo nduwisi bwana Ezekieli nahitamenya yuko babanje kwanga Yesu. Bwana Ezekieli dukorana ikiganiro ku Ikaza TV Rwanda ubigeze umbwira ko wasomeye message ndetse sije wayumvise genyine abayoboke bikaze cyangwa se abakunzi n'inshuti bikaze TV bumvise ijwi ryawe aho Mutesi yakwandikiye ko ushobora kuba ufite inkota yo kumusonga uri umwicanyi. Ibyo bintu ubonye iyo message turutse kuri nimero ya Mutesi wabyakiriye ute? Nabyakiriye neza cyane kuko byaranejeje cyane. Nubundi ndacyari muri ka kagahunda kaba ngo abisi ni babanga. Oh haleluya amen. Ariko eze cyeri ukambashimire mbere y'ukugenda aho hari umugabo mwicaranye niwe wazanye amakuru ya Mutesi ndetse no ku kiganiro yarakoze mirwa titre baranditseho ko ngo uburaya niki uwo mugabo mwicaranye twa Baraka Moses nyuma yo kuza kuvuga ibya Mutesi akagaragaza n'uburaya bwa Mutesi none ahangaha akaba ari umwe muri timu Mutesi kugira ngo abigereho yabanje nayo kujya gucinya inkoro aricara arapfukama cyangwa hari ubundi buryo byagenzemo. Nuko ngo umunyarwanda mwiza nugira amahirwe akabona hacinya inkoro ikizamuha mikoro akisubiriza kubera ko tubayeho dukeneye ibiryo muhe mikoro ibiryo byubahwe. Reka uwo ngo watwisubiriza wagiye gufata ibiryo warumbajije mu bwiki wagiye Prophet Baraka Ineza Moses kumva Pastor reka mbaze nkubwengo bwana Yesu asifiwe sana Pastor mumbuye ji na kibazo ji ningo ni nziza igihe cyose uremewe bwana Baraka Moses uri umwe mu bantu bagiye kwa Pastor Mutesi ndetse ujya no gupfukama yagambesheye ko nje ntabwo ndagera kwa Pastor Mutesi uri wifuza yifuza kujya yunguyu nawe ntaho yagira uri kumbaza ikibazo nawe wifuza kujya kwa Pastor Mutesi ariko abenshi bavuga ko nawe ushobora kuba umwe mu bantu bari gucinya inkoro muri iyi minsi kurikira neza unaba ku isi yifuza kuzajya mu bwami bw'Imana kwa Mutesi ni mu bwami bw'Imana ariko
Ubu bishatse najayo namusaba karibu nkaba najayo. Ntabwo yakwemerera. Kosora ikibazo. Ntabwo yakwemerera ko winjira yo baraka. Baraka. Nuburenganzira bw'umuntu kwakira umuntu cyangwa kutamwakira. Baraka. Yego yego. Ah Mutesi iyo umuntu yasabwe sorry rekavuguruye gutya iyo umuntu yakowe iyo umuntu yafashe irembo agatanga n'inkwano aba yarongoye cyangwa abatararongora iyo umuntu yafashe irembo iyo umuntu yafashe irembo agahita atanga n'inkwano atagiye mu mategeko atagiye mu murenge atagiye no mu rusengero rwa rwo rwose aba yarongoye cyangwa abatararongora bo hari ibice bibiri ndabwo gusubizamo nsubiza oya ndashaka kimwe aba yarongoye cyangwa aba yarongoye Naga bararongurwa bari mu nzira yo kurongora. Ikindi cy'akabiri Baraka Moses nakubariza ni kimwe. Nyemera gato nyemera gatori. Ngo mbasezere kuko umva. Gama rukundo yezo keri. Imetara ari mugeneye irarangiye. Oya wiyi ntabwo irangiye niba mayito yabashize umbwire ko ashize ngo uhamagare. Urumva bwana Baraka Moses. Ikiganiro kashaze ikiganiro. Oya wiyi soza teke kizamuka ryishaki wa masaha. Urabizi ko ngewe nzwiho guhora nsaba imbabazi. Mhm. Nero namutesazwiho guhora yishyirira ibintu bye hanze. Buri muntu wese abazi ikintu azwiho. Buri uko yashyira hanze si igitangaza kutazwiho. Cyangwa hari abagira bati Mutesi akunda kuvuga abagira ngo abantu bamuvuge. None se nyine si ibyo ngushubije? Ubundi iyo wishyiriye ibintu hanze. Yego. Nuko ubugira ngo bajetse na bazekeri babivugeho. Hanyuma izina ryawe urebe ko hari undi muntu ushaka kukugirira impuhwe ngo agusapoti. Ishuri ryigishaga teoloji ritanga ibitabo ryitwa Mawusi wa Burizi. Niryo narangirijemo. Niryo Mutesi mwaba mwariganye. Ntabwo niganye nawe kuko njyewe Mawusi nyemaranye imyaka ine. Uyimaranye imyaka ine. Yewe rero nanyuzeyo gatoya Mutesi nawe icyo gihe tunambara Mutesi ntiyabonetse kubera ko ntabwo yarize neza. Hanyuma ariko turimo mu Nyabugogo. Oya ndi muri bisi. Hanyuma rero. Wowe nagira ngo ndumva uri mu modoka reka tukureke gusumba. Yego yego. Ndumva uri muntu uze ubwo tuzasubira ejo. Hanyuma sasa ngayo nguko Mutesi ni wa muntu ufata ibintu byiwe byose akabishyira ku karubanda na Justin arabyivugiye urumva akabishyira ku karubanda Mutesi nkube ejo bundi yafashe yaragiye akodesha ikanzu abeshya abantu ngo aragraduate ngo yize ngo yagize gute ibintu nk'ibyo nzibahe cyangwa nzibaranguze cyangwa nzanzigira iyi ngiyi niyo nkuru ubundi giye kusoza iki kiganiro wabyumvise inkuru tujye kwivuga byuze iminota 20 Mutesi ntabwo yize Bire yambaye yiyambitse kanze ejo bundi Spirie niba ari Spirie winuze wiriba akamubaza Mutesi ntabwo yize Mutesi hari umubishop witwa Mutaganda Emabure mu birembo bya Kinyinya urabyumva neza yego agira na church ho hariya za kami hirya ho ngaho hirya ikigo cya gisirikare cy'ikami wabyumvise neza yego Mutaganda Emabure niwe washakiye diplome Mutesi hari nundi Mabure yahamagaye wo kugisozi ikinyinya iziti kagugu aravuga ngo wambazanya amafaranga ya naya ko na Mutesi arije wayimushakiye diplome ejo bundi wabyumvise neza mwabyumvise cyane mwabyumvise aho turi ko turajanye rero Mutesi ntago yize Mutesi niba warize n'ukuri kw'Imana yo mwijuru jya kuri kamera uvuga uti nize mu ishuri riniri niganye na pastor uyu n'uyu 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 ahangaha ndahita mva ku bintu Niba ntangaje ibihuha nzasaba imbabazi rwose ijana ku ijana Amakuru amwe nabonye ku kiganiro nigeze gukora hari amakuru yigeze kuzavuga ko we na Mutesi mushobora kuba mwariganye mu 2019 muri Mawusi yo ngiyo nyine jista vuze Mawusi aho ngaho oya ahubwo twanambaye icyo gihe Mutesi atanahari urabyumva neza ni ibitabo baguhereza ukagenda ugasoma urumva ni ibitabo baguhaga ukagenda ugasoma wamara kubisoma urumva wamara kubisoma ukagira ariko icyitwa noneho ngo yagraduate inza kabari kanze ejo bundi ni izina ry'Imana niyo nahamagara Samuel wo muri Mawusi ntabwo ariho wabyumvise ko mu ishuri mukase yaratse hari hari nyamata baza uvuze se hari urusengero hari nyamata hirya y'umurenge wa nyamata ugakata hirya y'ibiro bya Marshal Rio Estate wawe ni Marshal ujye ukora publicite z'ibibanza hirya ofisi yiwe haragahanda kamanukamo k'igitaka hirya karekabugesera
kagenda ukagenda ugatambika ukagenda ugatambika nigeze gutwara yo bamabure bamabure mabure yaragiye ejo wundi mu minsi ishize yego na pasteri rezera pasteri rwibasira wo muri Bethesda Holy Church urabyumva neza n'umukristo umusekretere umwitoro ry'umusozi w'ibyinjyo kwa kwa Potteri Liliane wabyumvise neza mukabadege wabyumvise neza hari nabandi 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 bagiyeyo gye umuntu umwaranyibwirira ngo wazanye amafaranga tukaguha diplome aho ngaho niho yongwe nawe yayikuye imwe batwetse hari mu biti wabyumvise neza gyewe rero noneho reka mabwiza ukuri RGB isanzwe iri maso isanzwe kwitegereza nta mutesi wa graduateinze nta mutesi wabonye diplome nta shuri yize mu do nchikirizo biriya ni tekinike ni diru umuntu ni kagugu mu murenge wa Kinyinya gye yaranyibwira ati pasa ati hari umuntu wambwiye ngo mbe diplome ngo hanyuma ngo mbe bishop ngo asengere ku bishop ngo nawe yasengeye ngo ku bwa Potteri n'umugore we yaje avuye muri Amerika yamusengeye niyo diplome bayimushakiye n'ibiki byose ibaze kan you imagine nawe wibaze wabyumvise neza karangwe ngo yimikiye kuba ngo namutesi yarayimushakiye ejo bundi ngo ngo nihobonye ko mutesi yakoze ikiganda akambara ikanzu ngo namutesi yarayimushakiye gyewe ibimvuga mbihagaze ho ijana ku ijana oya birenze ijana ku ijana ni ijana 50 ku ijana neza cyane abantu batagira ngo mutesi yize mu ishuri ya graduateinze hari ishuri yarangijemo hari biki wapi no nomba bwijuku simba hayo kuri se hano tanzu kuri gyewe ibyanjye inkuru zanjye ziba zicukumbuye ese ubundi ikibazo abantu bibaza ikigo cyayitanze ndakizi wabyumvise neza ikigo kiremewe n'uwayitanze ndamuzi wabyumvise neza rero aba mbabwiza ukuri hari ibintu abantu bakwiye kuba buretse gatoya buretse gatoya hari n'abantu bakuri kuba mukiriyo pasta kurakaye amakuru make ngiye kubaranguza Yes Dani Pasta uremewe ndakwemera ndi mu kiganiro gatariko aho Oye watashe harantu ngo wagiye za kami bimitse mwa mu docteur mwa Potteri ntiwambwira ngo tujyane ah a Potteri mabure yego urabuzi yego ndakumba neza Claude Potteri mabure uramuzi eh pastor mabure ndamuzi no muhiri mabure mutaga eh mutaganda yego uriya rero niwe amakuru ngo niwe wahaye diplome mutesi n'umugore wa mabure yari yaje yavuye Amerika nawe diplome ngo yarayitwaye tekinike diru hari amakuru ufite ko wahahuriye n'abantu kwa mabure uwo munsi hari umuntu wari waje mabure amubwira ko yamuha diplome yayihaye na mutesi aha ndakubwiza ukuri ndahaye na data ngo diplome zaba zisigaye zitangirwa mu biganza se ko zaba zikomera mutezi twamubonye yambaye agaraduetinga yambaye ingofero n'ikanzu rwose anezerewe ku iriba rya sipiriye yagaraduetinze tuba n'indabo turibaza ninde muntu wamuhaye indabo umuntu agira gutya aramubaga ati uzi n'imindi ati hari umuntu ushaka kumpa diplome yambwiye ko yanayihaye mutezi ejo bundi aha urabyumva uku kuri Dani kuri umunyakuri umusesenguzi w'ukuri uku kuri tuzagukwize he tubyite icyo nemera cyo diplome irakorerwa diplome iyo yose yaba iyo ku rwego rubanza rwa imanite yaba icyiciro cya mbere cya kaminuza yaba icya kabiri yewe kuzamura ukageza kuri maitrise cyangwa se doctorat
ni ibintu wiyuha icyuya. Yego. Ni ibintu wiyuha icyuya ukajya mu ishuri ukicara cyangwa tukiga distance birashoboka. Ukagenda ukiga ugakosorwa baka watsinda bakaguha diplome. Rero niba yaratanze diplome nabifata wenda mu buryo bubiri. Wenda abo bantu bashobora kuba baragiye kwiga ntibantumeho ntibambwire ko bagiye mu ishuri cyangwa se bakaba barize online birashoboka. Niba mutaganda ako atanga amasomo online birashoboka kuko uyu munsi ikoranabuhanga ryarabyoroheje umuntu ashobora kwiga biri online akiga mu ishuri riri muri Amerika ari mu Rwanda bakazamukosora kama diplome nibyo bishoboka ariko bitari ibyo umuntu ataragiye mu ishuri umuntu akaba ataragiye ngo yige online ubwo izo diplome sinzi icyo zaba ziri cyo byaba ari ikibazo ariko babaye barize numva nta kibazo. Uyu munsi wa none bwana Dani uri umusesenguzi uri umunyamakuru abantu bose bakunda umuntu akubwiye ati zana amafaranga na kanaka nige wayimuhaye ejo bundi dore yarambaye ntacyo wumvamo ibingibi bibaye biriho byaba ari ikibazo gikomeye ntabwo ari ibintu byarangira gutyo hafi aha ubwo byazaba bigiye kwiyamba byazagera bikazamo n'andi maboko abishinzwe abirangirira ubwo rero aho ngaho byaba ari ikindi kibi bo nibyo nakubwiye ikintu cyose muri iki gihugu cyangwa igihugu kigendera ku mategeko ikintu cyose kisaba guca mu mucyo. Ese ishuri rya Amerika ryigisha mu Kinyarwanda? Oya muri Amerika nta kereka ari ishuri ry'umunyarwanda uriyo ari umunyarwanda uriyo kaba yarashinze ishuri mu Kinyarwanda ikaba ryigamo abanyarwanda n'abarundi bagiyeyo bavuga ikinyarwanda byashoboka ariko akenshi aba ari amashuri y'abazungu yigisha mu cyongereza. Yego. Umwe uwimitse